ubu bwoko bunshimisha iminwa ariko imitima yabo imbakuri bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu yandi magambo icyo nshatse kuvuga ni iki wari uzi ko hari umupastoro wigisha gutanga ariko afite impiri mu biganza bye adatanga wari uzi ko hari umubwiriza butumwa wigisha gutanga n'abatazi gutanga icyo bivuze ahubwo akumva yahora ashyira mu mufuka abika gusa agashyira kuri konti akigisha icyacumi n'abatazi gutanga icyacumi akigisha ishimwe n'abatazi gushima ibyo bizatuma mu muriro reka nkubwire Aichi, nina omba kwa jina la Yesu. Reka senge buri muntu wese. Abari mu bihugu bitandukanye. Abari muri Afrika, mu Rwanda. Muri East Africa. Abari Burayi. Abo bose. Ibyananiye OMS. Reka bishoborwe nawe Kristo. Kubw'iki cyorezo cya coronavirus. Abanyabwenge n'abahanga. Abanditsi n'abahanga. Byarabananiye byarabashobeye. Byakabaye byarakemutse. OMS yaragerageje. Kubw'iki cyorezo cya corona. Igihugu cya Amerika. Isi yose Ubushinwa. Isi yose yaragerageje. Reka twongere tubasuhuze mwebwe mudukurikiye kandi mwahisemo neza mukurikira Irembo Ryera TV. Duhawe umugisha ukomeye. Ariko kandi ndagira ngo nkwibutse nawe gukora subscribe ndetse ukakora na share mu gihe bigukundiye. Ariko igitwa ngo iki? Irembo Ryera TV. Gukora iki? Gukora subscribe. Subscribe. Okay. Yes. Hanyuma noneho akore na comment akore na share. Kubera impamvu imeze ite. Comment ubwo ni ibitekerezo. Ni ibitekerezo atanga. Atanga ibitekerezo. Hanyuma ikindi twavuga nuko abantu bakunze gukurikira Irembo Ryera ntago burya bagira ishyari. Gukora subscribe ngo barajya no kumusamariya mwiza TV barebe aho ngaho aho bakore subscribe banakore bakore like akazogera hejuru hanyuma kumusamariya mwiza TV bajye kureba iby'Imana ikoresha Pastor Claude Imana ifite bagiye no gutangira no kubibona uyu mwanya umuriro waka hanyuma ibiganiro birambuye biryoshye by'uyu mushumba ugenda ukabisanga kumusamariya mwiza TV kandi naho gahita ukora subscribe ariko ndetse ukagira akazogera hejuru na like share bibigenda bimeze haleluya duhawe umugisha kubabona twari tumaze igihe kinini tubahamagara telefone zanyu dusanga ziri bize naho mutwitabiye nyine hari gahunda nyinshi zikomeye z'umurimo w'Imana ariko reka dushimire mu izina ry'abakunzi b'Irembo Ryera reka tubashimire ko namwe muje kandi mutuzaniye ibyanditswe byera mwatangira mwibwira abantu mbere yuko mutuganiriza ijambo ry'Imana hanyuma tukaza kubaha umwanya mugakomeza muganira n'abakozi b'Imana ariko kandi tuboniyeho no kuhikaza inshuti zacu ziri mu bihugu bitandukanye wambaye impeta nziza wambaye impeta nziza irasa niyo ugiye kwambara ndayakire mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Ngaho mwakwibwira amazina yanyu abakunzi b'Irembo Ryera. Amazina ni Niyonzima Claude. Ndi pastor. Murimo w'Imana ni Bugesera turakiyubaka. Bitewe n'ibyo twagiye dusabwa n'ubuyobozi bwite bwa leta. Icyo bita gukora mu Giswahili babita ngo ni ukarabati icyo bita kuvugurura inyubako ibintu nk'ibyo so si no kuvugurura twebwe ni no kubaka ariko turashima Imana ayigejeje ikora turayibishimira yego mbarizwa ariko mu mujyi wa Kigali murimo ni Bugesera ubwo church Bugesera hanyuma ugatura hano mu mujyi icumbi ni mu mujyi wa Kigali iwacu heza ni mwijuru ariko sindajyayo ngo ndebe kosa kandi igihe cyo kujyayo si iki kuko hari ibintu byinshi Imana yagiye imbwiriza nkorera kandi sindabibona kandi Imana ntigira ideni ndese buriya ari iguhitishijemo kuguhijuruka gukorera n'ibyo bintu wahita bijya imitishemo kumpa ijuru n'ibyo bintu cyangwa ukagukorera ibyo igakora kimwe muri ibyo oya yampa ijuru ya mijuru rero buriya ikintu cyitwa gihe no muro kirababaza spirie gihe no muri mbi cyane kuko iyo dusomye inkuru ya nyamutunzi na Lazaro
uburyo Lazaro yabaga ku gipangu cy'umukire, umukire akiza afite amamodoka, afite ibintu byose, afite urugo rwiza, umugore abana ibiki byose akize, ariko akaba ataragiriye neza atarafashije Lazaro ngo amugaburire amwiteho nk'umuntu. Nyuma yaho Lazaro ngo yatungwaga n'ubuvungukira bw'imbwa z'umukire. Bibiliya ivuga ngo nuko Lazaro aza gupfa ajya mu gituza cya Aburahamu, amaze gupfa ajya mu gituza cya Aburahamu. Nyuma ya Lazaro n'umukire nawe Bibiliya ivuga ngo aza, kandi biratuma amanukira muri iryo jambo. Oya nyine oya, umwuka tujyana no kwerekera niho turi kwerekera. Noneho Bibiliya ivuga ngo nuko nyuma yaho umukire nawe aza gupfa, umutunzi aza gupfa, apfuye ageze ikuzimu asanga umuriro waka. Bibiliya ivuga ngo nuko asibona Lazaro ari mu gituza cya Aburahamu. Umuriro umutwitse, aravuga ngo nyakubahwa sogokuruza Aburahamu, mbabarira, unyoherereze Lazaro hano ndi, hanyuma ankoze urutoki, akoze urutoki mutuzi ankoze ku munwa, kuko hano ndi gushya cyane, umuriro urimo urantwika cyane, ntabwo merewe neza. Bivuga ngo gihenome nimbe. Bibiliya ndaje. Aburahamu asubiza nyamutunzi, aramubwira ngo ibyo ngibyo wakabaye warabikoze kera ukiri ku isi. Ubu hagati yawe na Lazaro harimo umworera munini cyane, harimo intera nini cyane, harimo umusozi munini cyane, ari ku musozi umwe nawe uri ku wundi musozi, n'umuyandi magambo harimo bariyeri ituma utabasha guhura na Lazaro. None ese hari abapasiteri bazajya umva irindi jambo rikurikira rero. Nyamutunzi abonye ko Lazaro bidakunze kwamwegera, yabasha kumusanga ngo amukozeho urutoki, akoze urutoki mu mazi amutonyangirize mu kanwa kubera ko yashaga cyane. Abwira Aburahamu, aramubwira ngo sobokuruza Aburahamu, mbabari umbwire Lazaro byibuza asubire ku isi, aburire abavandimwe banjye nabo batazaba nk'uko mbaye. Aburahamu aramubwira ngo ibyo ngibyo byakaba byarakozwe kera, ngo niba bene wanyu famiye yawe batarumviye intumwa n'abahanuzi, batarabwirijwe ubutumwa ngo babwakire neza, bumvire intumwa icyo babwira, bumvire abahanuzi icyo bababwiye ku by'ubwami bw'Imana, niyo Lazaro yazuka akajyayo ntibamwumvira. Icyo nshatse kuvuga ni iki rero? Uyu munsi hari abantu bameze nk'anyamutunzi, hari abantu bazapfa nk'anyamutunzi, abandi bapfe nka Lazaro, abandi bapfe nka Aburahamu, hanyuma ku munsi w'umuzuko benshi muri bo bazaba nk'anyamutunzi, abandi bapfa ari abakene, hari abantu bapfa ari abakene bafite Imana mu mutima ariko ari abakene. Narishatse kugira ngo ugire dushobora no gukomereza n'icyo kiganiro, narishatse kukubwira hari abapasiteri bazajya mu muriro. Barahari. Ni bande? Ntabwo nakubwira ngo n'uyu ariko icyo nzi cyo. Yesu yaravuze muri Matayo 15:8, aravuga ngo ubu bwoko bunshimisha iminwa ariko imitima yabo imbakure, basengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Abo ngabo nibo bazajya ikuzimu se? Wabyumvise, banza wumve. Ubu bwoko bunshimisha iminwa ariko imitima yabo imbakure, basengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Mu yandi magambo icyo nshatse kuvuga ni iki? Wari uzi ko hari umupastoro wigisha gutanga ariko afite impiri mu biganza bye adatanga. Wari uzi ko hari umubwiriza butumwa wigisha gutanga n'abatazi gutanga icyo bivuze, ahubwo akumva yahora ashyira mu mufuka, abika gusa agashyira kuri konti, akigisha icyacumi n'abatazi gutanga icyacumi, akigisha ishimwe n'abatazi gushima. Reka nkubwire ibyo ngibyo bishobora gutuma apfa. Hari abantu bazapfa nka Lazaro, abandi bapfe nka Aburahamu, kuko Aburahamu yapfanye gutanga. Aburahamu yaratangaga. Bibiliya avuga ngo niwe muntu wa mbere watanze icya cumi Aburahamu, agihereza umutambyi utaravukiye mu isi. Uwo mutambyi yitwaga Melikisedeki. Aburahamu afata icya cumi agishyira Melikisedeki, agitanga nk'icya cumi mu byo yungutse, mu byo abashije kubona. Amaze gutanga icyo cya cumi, Bibiliya avuga ngo Aburahamu afungura ijambo ryitwa icya cumi. Mu yandi magambo rero, hari igihe ubona umuntu wamubwira atari gutanga icyacumi, ngo ngiye icyacumi cyanjye rero mfata amafaranga nkayaha abakene mba ntanze icyacumi, mfata amafaranga nkishyura umuntu inzu mba ntanze icyacumi, mfata amafaranga nkagurira umuntu ibyo kurya mba ntanze ibyacumi. Oya, icyo si icyacumi. Icyacumi ibyo wabyita gutanga.
gutanga gutanga bizana umugisha kuruta guhanga umutima ukunze nduvuga ngo nakunze uyu muntu ndumva namufasha ikintu kiniki uyu muntu ndamukunda hari cyo mukundira numva kubwiyo mpamvu nkiye kumugurira inzu kubwiyo mpamvu namwishyurira inzu kubwiyo mpamvu namwambika kubwiyo mpamvu namukorera ubukwe kubwiyo mpamvu nkundi irembo ryera mwarimu spirie ibiganiro binyura ku irembo ryera na supporting spirie kujya no muntu harakajya gufata ibiganiro by'irembo ryera mwivuga butumwa spirie ben uwo nguwo na ben uwo bibiliya ivuga ngo Paul aravuze ngo niyo utabasha kwigisha ngo ushyaruke nkawe wafashisha amaturo yawe n'amasengesho niyo utabasha gushyanuka ngo wigishe nka Paul wafashisha amaturo n'amasengesho hari n'indirimbo y'abadivantisi ivuga gutyo mu gitabo hanyuma bero ben abo ngabo benshi hari abantu babakire hari abakozi b'Imana bazapfa nka Lazaro hari abandi bakozi b'Imana bazapfa nka Burahamu hari abandi bakozi b'Imana bazapfa nka Nyamutunzi n'abantu batatu vuze bakazapfa nka Yuda nduvuga ngo muyandi magambo Aburahamu ese aha mu Rwanda hari abantu ubona ubarebeye inyuma ibyo byose no gutabuciye urubanza mu Rwanda nta mwuka wo gutanga tugira oya abaga pastori baho bararimbutse oya ntabwo ari bose ntabwo ari bose ariko sindabona hari ahantu ugera ukabona umukozi w'Imana afashe imodoka yagendaga Mariyo yonyine gusa arayirekuye arayitanze aravuga ati kubwo umurimo w'Imana kubwo urusengero mbona rutubatse neza nanjye ntanze imodoka muyigurishe ikizava mu kimuri kiritorero hari n'uwo wayitanga mu rusengero akayishwanira n'abakirisita agahita yitwarira wabyumvise neza umwuka wo gukunda ubutunzi kuko biravuga ngo Timoteo yaravuze ngo ariko ubwo nimbigera mbona nange birasaba konza kuba hari ikintu kiri mu ngonge nyine urabiba uraza kubiba ikiri mu ngonge Paul Timoteo yaravuze ngo umwe episkopi agomba kuba umugabo w'umugore umwe aho rero harankubise ntawe ufite ariko ntacyo kuba utamufite ntacyo kuba namufite simfite babiri simfite batatu hanyuma arewe ngo umwe episkopi agomba kuba atari umunyarukoni mu bantu cyangwa mu rugo rwiwe umwe episkopi agomba kuba atari umukunzi w'impiya atari umukunzi w'amafaranga rero icyo kintu nicyo cyadutse mu bantu benshi gukunda amafaranga kugomwa no kugomwanwa aho gukunda iby'Imana no kwagura ubwami bw'Imana abantu benshi bakunze kwagura ingo zabo none se reka nkubaze kuri kuva abapasiteri bashobora kugikuzuma kubera ko bigisha ibyo badakora nibura ubuze na batatu waba uzi babasha kugerageza bagira ibyo bakora oya naho nanjye narakoze nanjye nigeze gutanga imodoka yanjye ndayiri kuri ragenda kubw'umurimo w'Imana aho rero nabanje kwamamaza umuntu ariko nzi ko hari abafite umwuka wo gutanga hari n'abadafite umwuka wo gutanga nk'ubu reka nguhe urugero reka mukozi w'Imana witwa Pastor Ernest uramuzi nyirindekwe uriya afite umwuka wo gutanga Ernest afite umwuka wo gutanga kandi reka tanga nawe Imana iba yaramuhaye buriya iyo ufite umwuka wo gutanga nawe Imana ikuzanira abaguha iyo urekuye akaboko karekura gatanga ni nako kakira iyo udafite akaboko gatanga nawe ntabwo ushobora kwakira hari amahoro utagira rero buri cyatumye Aburahamu Imana imubwira ngo fata umwana wawe ukunda Isaka umujyane ku musozi Moriya abe igitambo umuntambire Aburahamu akabyemera ntabwo ari uko yarayobewe ko ariwe mwana wenyine afite hamwe na Sara kandi yagisha inama Sara akavuga ngo uwiteka dusabye umwana yaduhaye tubumusubize Sara ntiyari kubyemera Sara ntiyari kubyemera kuko Sara ari gutekereza atari ko hari igise nafashe witeka yaradusezeraniye uwo mwana tumubona dushaje nari nshaje nari nkecuye nawe uri mu busaza ariko hari igise numvise cyandiye rero uyu mwana numwe wenyine dufite ntabwo namutanga cyangwa ya Sara yari no kuvuga atari ko se mama sutamutanga ntufite Ishimayeli wabyaye kuri Hagayi urabyumva neza watanze Ishimayeli se kandi Imana irashaka Isaka hari abantu rero bakunda Isaka
hari abantu bashaka gutanga Ishimayeli aho batanze Isaka. No, kuko uko mbona abantu kenshi iyo bagiye guterana ku cyumweru abantu bashyira ku rusengero banyura ahantu nko ku mabutike bakavunjisha. Rero reka nyine ari byo nkubwira. Umuntu ashobora kuba afite inoti ya bitanu akajya kuvunjisha bakamuvunjira iza senkisa. Noneho muri za senkisa agafata na senkisa zimwe akavunjishamo ibiceri bitanu. Akavuga ati gushima ndashimisha igiceri cy'ijana. Gutura ndatura igiceri cy'ijana. Mu cyacumi ndatanga nibavuga icyacumi ndafata igiceri cya 50 mbari icyo ntanga. Nuvuga ngo atanze igiceri cya 50 ku cyacumi cy'amafaranga 500 kandi yarafite inoti ya 5 yakaba afata 500 akaba yatanga icyacumi. Noneho mu gutura ituro rya mutima ukunze. Iryo ryo rwose umutima ukunze ku mutima kubwiye gutanga ni kutanga niko watanga ariko hari ivyo bibiliya ivuga nk'itegeko hari ivyo bibiliya ivuga nk'itegeko nimuzane kimwe mu 10 n'amaturo mu bubiko bw'inzu yanjye muri ko ntazamagoro murira imigisha mukaburaho mu gikwiza aho ni muri Maraki 7 Maraki 3:7 iyo ugiye kuri Maraki 2 umurongo wa 4 none waravuga ngo nimwanga gukora ibyo nababwirije mukagakuzana ibisabwa mu biko bw'inzu yanjye nzabasiga amayezi ku maso ibyo yigiswa iri ravuga ngo nitawati amavi usoni nzabasiga amazira ntoki ku maso urabyumva neza dukikije mu buryo bw'ikinyabupfura nambazira ntoki tuyita amazira ntoki ibyo yigiswa iri yita amazira ntoki nitawati amavi usoni tena nimemaliza kuwaweka mavi usoni kwa sababu mlikataa sheria zangu. Rero mu yandi magambo umubwiriza we yaranavuze ngo 11:2 aravuga ngo nyanyagize imbuto yawe ku mazi kuko utazi umunsi uzapfira. Nyanyagize imbuto yawe ku mazi ntuzi igihe uzapfira. Nunyanyagize imbuto yawe ku mazi harabazaza ku munsi w'imva bavuga batariko Pastor Claude tumuzi iki n'iki mwari musipiriye muri ADPR tumuzi iki n'iki kameramani w'irembo ryera tumuzi iki n'iki ibintu nk'ibyo. Rero aho kugira ngo harabantu bazasiga amateka mazima ku isi abandi basiga amateka mabi. Rero nifuza twasiga amateka meza kuruta uko twasiga amateka meza. Yego nta ushimwa na bose nta n'ukundwa na bose ariko uko byasa kose reka byibuza tupfe nka Aburahamu. Hari abantu bazapfa nka Aburahamu bafite umutima wo gutanga bazi gukorera Imana bazi icyo Imana ikora bazi aho Imana yabavanye ab'Imana yakuye mu bupfumu. Aburahamu nawe yabaga mu bupfumu ise Tera wa Aburahamu yari umupfumu kandi Aburahamu yari umucuruzi. Buriya hari abantu bavuga ngo umukozi w'Imana ntiyacuruza agomba gucuruza. Aburahamu yari umucuruzi yajyanaga ibigirwamana bya se kubicuruza yari umucuruzi yari umwuka w'ubucuruzi. Reka tuwature ku bantu mu izina rya Yesu. Nibakira umwuka w'ubucuruzi no gutanga wo gutanga wo n'itegeko no gutanga n'itegeko kandi ndabona hari umuntu ugiye kuguha pasi talala ndakire mu izina rya Yesu kuko misenere kwa hayo ni mafuta umuntu ugiye kuguha kandi ugiye kwakira no kuri nakire amavuta gihanuza pisi talab reka nkubwire nyakira niba ari warudu n'imiti niba ari mobile money niba ari westedi niba ari riya niba ari manigaramu nzakubwira ngo nakire iki ugiye kwakira kandi ngiye noneho icyacumi nzahita nkiza ni wawe ariko wowe ntiwemere kurya icyacumi wowe urya ituro wowe urya ituro ntabwo wowe wemerewe ituro ntiwemerewe icyacumi icyacumi nzagishyira umushumba wanjye nicyo mu rusengero kandi uyu muntu ubyumva niyumvira umwe ubundi rero hari abantu bavuga ngo Imana ivuga rimwe Imana yivuze ntabwo bazumva Imana imaruka mu ijungu izibavugisha Imana inyura mu mukozi wayo akavuga iyo amaze kuvuga kuko Bibiliya ivuga ngo Imana irinda ijambo ryayo kugira ngo irisoze kandi Imana iri inyuma y'ijambo Imana iri inyuma y'ijambo naho wambwira uti umbwira uti genda gukunda nose ko nemera kunkunda umbwira uti Claude ndakwanga ubwo ngo ufata nk'umwanzi wanjye nanjye rero ijambo ryose uko rimanutse abantu babakwiye kuryakira neza ndakire mu izina rya Yesu wakira I receive hari igitangaza kigiye kukubaho oya ndacyakire n'ukuri kw'Imana ukivuga aya magambo mpese mbona inyenyeri kwakaho kandi nkuzi nk'umuhanuzi hari ibintu bigiye kubaho oya nkuzi nk'umuhanuzi sikirike kuki ngiye mpese njya mu buhanuzi kuki nemeye kwicara hano ngiye nkuzi nk'umuhanuzi kuva kera kuko hari ibintu bigiye kukubaho oya niko bimeze tope ene dosti edra haleluya
kuko ngiye kubona mbona marayika kwambitsa indi kanzu irambwira ngo Imana iguhaye ubundi bwiza. Ye baba we ndakiriye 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 Imana igutwikiriyeho igutwikuruyeho igutwikuraho ikintu cy'icyangiro irangije igiye guhita ikwambika ubwiza. Peace tala bonesta again. Oh, icyo ni kigenda. Hallelujah, hallelujah. Uhereye none inyenyeri yawe ugiye kwaka. Nyota iryo ni ryo jambo ufite ubundi. Inyenyeri yawe ugiye kwaka kuko hari abantu bagerageje kuyirwanya, bagerageza kuyitera amasubyo, bashobora kugenda bagerageza kuyivuga nabi, ariko Imana irambwiye ngo irabyanze. Amen. Ngiye kurushaho kuzamura ibendera ryawe. Inyenyeri mu mwuka ngo mpanure, reka dukomeze, ndumva hari ibintu bigize. Iki kiganza kigiye kurambuka kiguhereza. Nimepokea katika jina la Yesu. Hari umugisha kigiye kwakira. Nimepokea baraka yoyote kutoka kwa Mungu. Hari umuntu uzasengera kuwa gatanu. Kuwa gatanu. Uyu munsi turi kuwa kabiri. Litas. Uyu munsi turi kuwa gatatu ahubwo ngira. Turi kuwa gatatu. Uzasengera kuwa gatanu kandi azahita yakira igitangaza. Ariko iki kigano kijye huyu munsi. Rwose uko niko kuri. Kijye huyu munsi. Hari ibintu bigiye gukora. Nimepokea unabii. Hari ibintu bigiye gukora. Nimepokea unabii. Hari ibintu bigiye kubaho bigiye. Kwa makini nimepokea. Zoti tele bonesta ya gemando. Dukomeze. Zoti ta. Umwuka w'ubugugu uturuka kuri Satani cyangwa umwuka w'ubugugu uturuka kuri Satani. Kwera yuko gutanga buriya nayo ni impano ubwayo. Iyo dusobye mu bakorino ba mbere bice 12 duhere ku murongo wa 26 haravuga ngo bamwe hari bamwe bafite bamwe ngo mbese impano y'ibitangaza ni impano kwayo. Ubu nshobora kwambwiriza umuntu ashobora kubwiriza ariko adafite impano y'ibitangaza. Undi ashobora guhanura adafite impano y'ibitangaza. Undi ashobora gukora ibitangaza adafite impano ya gihanuzi. Undi ashobora kuba afite umwuka wo gutanga hakaba umuntu ukunda ijambo ariko iryo jambo mukuri kunda ntiyubahiriza iryo jambo rivuze. Rero hari umubwiriza w'ijambo umwigisha n'impano, gutanga n'impano, kuririmba n'impano, buri kintu cyose ni impano. Rero bena akenshi navuze ngo hari abantu batatu bazapfa impfu eshatu. Muri izi mpfu eshatu harimo urupfu rwa Aburahamu, harimo urupfu rwa Lazaro, harimo n'urupfu rw'umutunzi. Umutunzi w'umugugu yari afite ibintu byinshi, ntiyategeye akazaza ejo, ntabwo yari azi ko azapfa. Hari abantu babatunga ibintu bakagenda muri za vewiti, bakurira indege, bakagira amataje, bakagira amagorofa, bakarenga kuva kuba ari hejuru y'abandi. Ariko noneho bagiye hejuru mu kirere iyo ngiyo, hanyuma Imana ikaza ikagira gutya pa uzetaje ageze mu kirere kwikubita hasi igwira ibintu byinshi. None hari ibintu Imana imaze iminsi ituma ku bantu ku bintu bijyanye no kuba badahigura imihigo abantu ngo bafite amadene y'Imana. Ubivugaho iki nk'umushumba? Aho rero ndajya mu hari abantu iga ntibahigura. Aho ndajya mu mubwiriza kane ibice bi n'umurongo wa gatandatu haravuga ngo ntugahigira ubusa, ntukavugira ubusa imbere ya marayika w'Imana kugira ngo atagufata nk'uwavuze, atagufata nk'umuntu, atagufata nk'injiji. Urabyumva neza? Ntukavugira ubusa imbere ya marayika w'Imana kuko agufata nk'umuntu utagira ubwenge. Mu yandi magambo hasi ku murongo wa gatanu haravuga ngo guhiga umuhigo ntuwuhigure biruta no kutawuhiga kuko icya mbere guhiga wishyizemo ikiziriko. Iyo ugenda nicyo kiziriko, uri indege urira nicyo kiziriko, uri utwaye imodoka utwara nicyo kiziriko, uryamye uryama ni kiziriko. Ejo muri wa muhigo wahize hari ibintu bidashobora gucika kubera yuko ugifite ikiziriko kikuboshye. Warahize ariko wanze guhigura. Nzakora iki? Ntugikoze kubera ko hari abantu kenshi bavuga kugira ngo bigaragaze. Uzanarebe kenshi mu rusengero hari igihe umuntu ahagarara kugira ngo afate mikoro imbere y'abantu babone ko mbese kugira ngo isura yiwe igaragare, akavuga ati nzakora iki kandi ntagikore. Wahamagara telefone na telefone akayikuraho rimwe na rimwe no mu bwitange akitanga icyo kintu bavuga bati telefone, agatanga telefone itari yiwe. Wahamagara ati ni hahandi tugeze muri cya gikorwa cyo mu nzu y'Imana batehe ko ntakuzi, urinde we ko ntakuzi, yatanze telefone itari yiwe. Bene abo rero benshi barahari, ariko bene abo kenshi hari igihe bagera mu kibazo bakibuka ibyo bahize mu nzu y'Imana, bakibuka isezerano basezeranye. Jyewe hari umuntu umwe spirie simuzi, umuntu yarambwiye ati ndashaka kuzagukorera ikintu ariko iki kintu ndifuza ko
Imana izanshoboze. Urumva sinabimusabye. Ariko yandebye aranyikundira. Kandi uyu muntu uwo muntu yambonye kuri kamera. Arandeba aranyikundira. Aranyitegereza. Aravuga Pastor Claude. Ngiye nkunda ukuri kwawe. Kandi ukuri kwawe nanjye ndi umunyakuri. Ngira ukuri. Iyo umuntu agira ukuri ngiye ngendana nawe. Hari ikintu ushaka kuzagukorera. Ntiyakimbwira. Ni foto ye sinayibona. Sinanamuzi. Sinzi ukwasa. Sinzi ni muntu ki. Gusa ijwi ryo ndaryumva. Ni ijwi rye. Niyo yaca mu yindi telefone y'undi muntu akavuga namumenya. Ijwi ndaryumva. Umunyarwanda cimwa abana mu ishuri hari ijwi hari inyajwi bagiraga ivuga ngo nta uyoberwa ijwi ry'umugabo asanze azijwi iki. Wabisubiramo spirie. Nta uyoberwa ijwi ry'umugabo asanzwe ajijwi azijwi iki. Ntawewerwa ijwi ry'umugabo asanze azijwi rye asanzwe azijwi cyari kinyarwanda hanyuma uwo muntu amamagaye agaca mu yindi telefone nshobora kumva ijwi ryiwe Yesu yaravuze ngo nige mwungeri w'intama iyo mvuze intama zanjye ziramenya ziranyumva nange iyo zivuze ndazumva za ntama rero mu yandi magambo nange hari intama iramutse ivuze niyo yaca mu yindi telefone itari telefone nimero yiwe nshobora kuyimenya nange iyo mvuze aranyumva rero ndagira ngo abantu babashe kugandukira Imana abantu babashe gukorera Imana bakore nk'abazapfejo nyanyagize imbuto yawe ku mazi kuko utazi umunsi uzapfira umunsi uzapfa ntabwo uwuzi ntabwo ari byiza ko iyo umuntu yeguye umuntu apfuye icyo gihe aba yabaye umuzigo kuri leta iyo udafite uzumve muri gereza iyo umuntu abguye mu bitaro runaka yari umufungwa yari umunyururu gereza itanga itangazo bati hari umunyururu uyu n'uyu gereza iniyi irarangisha itanze itangazo ryo kubika ku muntu n'uyu yaguye mu bitaro ibinibi turasaba ko umuryango we wakumvira itangazo ukaza ugafata umurambo ku bitaro ibinibi nimurenza itariki iniyi umunsi n'uyu gereza izishingurira uwo murambo aho wabyumvise neza rero iryo tangazo iyo ritambutse mu yandi magambo iyo yatariki yatanzwe ntiyubahirizwe gereza icyo gihe ishingura umurambo rero niyo mpamvu uvuga ngo abantu bose urumva umurambo uba wabaye wa leta iyo ubuze nyirawo ujya kuba umurambo wa leta leta niyo ishingura rero icyo nshaka kuvuga muri aka kanya abantu dukore nk'abazapfa ejo kuko uyu munsi na uyu munsi nzigihe maze ntabwo nzigiye gisigaye uzi igihe umaze ntabwo uzigiye gisigaye ujya wumva kuva ngo abantu baguye no mu ndege indege yaguye hasi umuntu akaza akurira indege hari n'abantu usanga bafite amakonte ba nyina batayazi abagore babo batayazi cyangwa abagabo babo batayazi abana babo batayazi ibyo bifaranga ugasanga bigiye biba kuri konte ahubwo mesaje hakajya hasohoka mesaje za banke zisohoka ngo igikorwa iki n'iki mukiriya mwiza turagushimira ibi n'ibi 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 mukiriya mwiza byagenze gutya kumbe kwisha amambo yageze rusororo cyara umugore we ntabwo azi iyo konte umugabo ntazi konte umwana ntazi konte nta muvandimwe uzi iyo konte ibifaranga bikazagenda bikaguma kuri konti ariko saba bitindikiriye urabyumva neza yabizanye kugura amakamera tugakorera imana biravuga ngo urondereza ubusa bukimara umubiri n'ubusa uzabora hanyuma ariko umuntu waguze kamera ku irembo ryera umuntu waguze kamera ku musamariya mwiza tv umuntu wamenye ko Pastor Claude akwiyomba kwambara isuti nanjye nkamusengera nanjye nkavuga ngo mana uyu muntu uko ukugendera abandi ntukamusige uyu muntu uzabane nawe iteka ryose uyu muntu uzamwibuke yaba agenda yaba aryamye yaba byuka yaba ari mu kazi imirimo y'amaboko ye ntukayibagirwe iyo umuntu akwambitse kode aba yambitse imana aba yambitse imana erega buriya reka nkubwire abantu ntabwo imana ntizaturuka mu kirere oya ntibishoboka imana urukundo ukunda imana urugaragariza mu bo yaremye mu bo yaremye mu bo yaremye ni nk'ibyo rero twavugaga ibyo rero nibyo mvuga ngo abantu twese dukorera imana nk'abazapfisha ntituzi umunsi tuzapfira ntituzi igihe azazira niba ari ku manywa cyangwa ari nijoro niba ari kuwa kane ejo mu gitondo niba ari kuwa gatanu azaza ntawe ubizi hari abantu bigeze kuvuga ngo Yesu azaza mu bihumbi bibiri ngo imperuka ari mu bihumbi bibiri sha ndakubwiza ukuri kuri iyo tariki ibintu byari bikomeye abantu bose biteze kureba ikigiye bamwe batangiye kugira neza batari basanzwe bagira neza bamwe batangira kugira neza batari basanzwe bagira neza abandi batangira gusaba abagenzi babo imbabazi ariko ibyo byose ntabwo dukwiye gukora ikintu kuko habaye ikibazo dukwiye gukora ikintu kuko tukibwirijwe n'umwuka w'imana umwuka uduhata umwuka agahata umuntu gukora ikintu rero mbwire buri muntu wese ngo nyamuneka haranira kuzapfa nka Aburahamu ntuzapfe hari abantu bazapfa nka Aburahamu nabivuze
ari abatunzi kandi batanga hari n'abazapfa nkarazara ari abakene bazapfana umwuka wa gikene bene uwo mwuka wa gikene nuvuga ngo nintanga iki ejo ndaba umukene nintanga iki ejo ndaba umukene ariko Lazaro we ntiyaratunze we yari umukene ariko apfa ari umukiranutsi afite imana muri we ahabwa icyubahiro cyo mu bwami bw'Imana ahabwa ikuzo ageze mu gituza cya Aburahamu rero reka twifurize abantu kuzaba mu gituza cya Aburahamu nupfa ujye mu gituza cya Aburahamu nura umva ukiri mwisi haranira gukora imirimo myiza imirimo myiza ni iherekeza umuntu abantu bakagira hari n'igihe abantu bavuga hari n'igihe umuntu abazwa n'uko apfuye akajya muri Mateusi hariya cyangwa akajya mu mujyi w'iwanyu ahantu tuye muri Amerika muri Canada muri Australia mu bihugu bya Afrika mu mijyi itandukanye y'iwanyu nge ntabwo mbizi hari igihe umuntu apfa umuntu akajya iruso akajya mu mujyi cyangwa mu giporoso kujya gushaka ururabo rwiza ni 50 kandi igihe bavuze ngo ari muri CHK nta n'5 yohereje ari muri Faisal nta n'10 yohereje ariko agiye gushaka ururabo rw'50 agira usoro bavuga ati yo yari inshuti yanjye naramukundaga barampamagaye ngo ari Faisal noneho nari mfite akazi kenshi mbura ubumugira kuko wabonye akazi se kagira usororo wabonye umwanya wo kugira usororo wabonye umwanya wo kujya gukoresha ururabo kandi yarabivuze yaravuze ngo bakunda Serikei aha abantu bakunda umupfu kuruta umuzimu ukiriho rero mureke dukunda umuzimu ukiriho kuruta umupfu kurebye ukuntu batabara umuntu yapfuye kandi yararwaye bakabimenya ntibagiye kuri ntuza bajye bareka tukamutaba hari umuririmbyi yaririmbye ngo umuzima mubi arutwa n'umuzimu umuzima mubi arutwa n'umuzimu rero abantu bareke gukunda isanduku ahubwo bakunda umuntu ukiriho rero bene nabo mbifurije urupfu nk'urwabura hari himidiwe nina wona neema yako Bwana tenda mema katika siku ya leo tenda mema katika watu wako wao kwa mataifa na mataifa wako nchi na maichi ninaomba kwa jina la Yesu reka senge buri muntu wese abari mu bihugu bitandukanye abari muri Afrika mu Rwanda muri East Africa abari Burayi aba bose ibyananiye OMS reka bishoborwe nawe Kristo kubwo iki cyorezo cya coronavirus abanyabwenge n'abahanga abanditsi n'abahanga byarabananiye byarabashobeye byakabaye byarakemutse ayo OMS yaragerageje kubwo iki cyorezo cya corona igihugu cya Amerika isi yose ubushinwa isi yose yaragerageje ariko uyu munsi wa none mana ruringaniza abadushyizemo waturinganije abakomeye n'aboroheje warabaringanije twambara ubupfukamunwa wararinganije abagabo basigaye bambara ibitambaro nk'abagore ibyo byose waraturinganije kugira ngo utwereke ubushobozi bwawe kugira ngo utwereke kuri hejuru y'ibintu byose muri aka kanya turasenze ngo icyubahiro cyawe kimanuke uze udusange usanganye imitima y'abari mu isi bose ukize icyorezo cya coronavirus kive muri iyi si hanyuma itoro ryawe rikomeze gutera imbere ibiterane bigaruke vuga butumwa risubireho abantu bongere babohoke abantu baraboshe abantu baraguye abantu basuye mu byaha ariko murakakanya ongera wiyuka umurimo wawe Yesu senge y'umuntu urwaye ibibyimba byo mu nda umuhe gukira senge y'urwaye sida umuhe gukira senge y'urwaye diabete umukize senge y'umuntu urimo amadeni ya banki hari undi muntu urimo amadeni y'iriminda runaka aba nabo ndabasengeye senge y'umudamu watawe wanzwe ndamusengeye reka ugarure umugabo we agaruke mu bana be ndamusengeye izi mbaraga z'Imana reka zikubita abazimu zikubita abarangira abacwezi zikubita nyabihingi ibyananiranye byose wowe uri hejuru yabyo byose hejuru y'imbaraga z'ibiturwanya hari imbaraga z'Imana ngo umunsi umutwaro baguhekesheje uzakuva ku bitugu kandi uzamarwa no gusigwa abantu bahekeshejwe imitwaro Yesu hari imitwaro abantu bahekeshejwe hari imitwaro y'ibibazo y'ibigeragezo hari imitwaro yo kwangwa hari imitwaro y'uburwayi butandukanye hari imitwaro y'amadeni hari imitwaro y'icyangiro hari imitwaro ya za divorce hari imitwaro ya za mariage zipfa abo bose turabasengeye ababuze akazi bafite umutwaro ukomeye reka ubaha akazi nsenze nize muri aka kanya ko bikoretse mu isi yose kandi uturinde udukomeze iki cyorezo gikurwe mu isi mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye amena Pastor Claude Niyonzima Imana ifite PS muradusanga ku Musamariya Mwiza TV mukore subscribe kuri uwo Musamariya Mwiza TV nimujya kuri channel murayibona Musamariya Mwiza TV kora like
akazogerwa kande wakoze subscribe kanda watukura uje hirya mukazogera ko hejuru naho kanda yo ugaruke utere igikumwe umusamariya mwiza TV ntagara telefone spirie nta kibazo telefone ni 0782 51 1597 0782 51 1597 kuri WhatsApp wahamagara WhatsApp wakandika nzi neza ko Imana ntahita kuvana amaboko amwe nakurekura Imana izohereza yandi yakabiraza gufate nubwo byangiye hepfo ariko bigiye kwemerera aharu ahatambika ahatambika ni hazima ahamanuka ntushobora no kuzamuka ariko ahatambika ko bigiye kwemera amahirwe yakabiri yakire umpamagare kuri iyo nimero natanze barayipiningura yibona umusamariya mwiza niyo nimero byose Imana ibampere umugisha shimye Esprit umuyobozi w'irembo ryera TV Imana imwagurimba go imuha umugisha kandi nawe ni umusupportinga nawe Imana iza gusupportinga uyu ni umukozi w'Imana ni mwarimu witoro mu RDPR kandi irembo ryera ni iryera ntabwo ari iryirabura ni ere ufata iryera ubyita iryera iryirabura ubyita iryirabura cano yitwa irembo ryera iryo rembo ro n'iryo Petra azakingura imiryango abantu tukinjira nyamuneka tukiri mwisi dukore neza dukore imirimo myiza imirimo myiza nayo iherekeza umukozi wayo I love you so much mwese ndabakunda amena.